Niba nawe wakwemera ukamfasha muri uru rugendo rw'urukundo, ukundeba abakobwa bose baraza bitewe n'ububi buriya, kugira ngo n'umukobwa nabwiye ijambo nkubwiye ngo ndagukunda, rwose ushobora no kutamubona. Bwiza ukuri, ukuri kubyumva rwose, nshaka ko dukundana biri sérieux. Umva nshuti, umva nkubwire, mbese nakundana nawe uwo nkunda. Serious? Ariko nta bintu buriya, nta bintu birenze kuba njyewe na wenda ufite undi. Nta muntu uhora urya umuceri wonyine, urabizi. Hari igihe mujya mukarya imyumbati, mukarya akanyama, ariko imyumbati nitwe tuyirya kubera mwe muri abagabo murya akanyama, ariko siko muhorera inyama. Kuba rero ukura n'uwo nguwo, hari igihe nanjye wenda niba waramuhaye umutima nyine wawe, wenda wengeye mu umubiri wawe. Ese ibyo mubwira ntabwo? Serious? Wareka kumbabaza. Uwo nkunda. Bwite wambabarire rwose, kuko undeba ubu ndi imfubyi buranga, ndi njyenyine gutya, mpagaze nka nyakamwe mu mababi y'imyumbati. Wambariye ukaba umutima wawe. Nakubwiye reka kwikina, njye mfite uwo nkunda, ntabwo wumva? Narinzi ngo nazanye na marayika hano, none ndi kubona nabonaga ari na keza. None uzi ko makobwa navugije ari nawe mubi mumaze kuvugisha? Ubundi se niba Jago gafite n'amaso meza, none nk'iy'agatorombo. Ubundi se Wamuginga. niba wabonaga ko ndi mubi, wanzanaga hano gukora iki? Papa, amaguru meza se, inzara nziza se, dore ko zashizemo. Hariya ngo mwaturutse i Kigali kagorye rwose. Wumva biriseri, witonda iki? Hano inyuma nagukubitira nina wa muginga we. Urukundo uzarurya, bwihorere.